Siko uri kundebera ku rutwariro rw'isukamo. Ubu urebye se ntiwahagurukije aho ngaho ntukicaye? Ubwo bushinzi wagiye urabugabanya. Nta bushinzi mfite da, nta. Ariko nyine ni uko utazashaka, naho ubundi uramutse ushatse umugabo wawe yabaguwe. Uri kubinyibutsa se? Kubikubutsa se none nyine we ntubizi? Ugomba kuguma aho ukazegukana intsinzi y'uru rugo. Yego, ariko Ibyo kwirirwa urabungera mwabura busoresore butagira shinge na rugero bivemo, tuza. Nicare nkora umuriro. Uzaba umwuzukuru w'igisekuruza cy'umuryango rwose. Wowe. Ndakurebaga. Icyo nzi cyo ntawe uteze kuja, tuza rero. Ntuze se muri Ibi byose, izi mbaraga zose ntugomba kuzabisigarana muri iki gisekuru. Urabona iriya mbwakazi y'umugore hana we, umugore aranutse, aranutse, aranyandagaza. Uru rwose ruri mu biki? Bari kuntuka, bari kuntuka. Wowe ibyawe by'umwana ntabwo wari kubifata ukabifura cyangwa ukabyanika? Simeon, ntabwo ariwe nikubwira. Mana mukama uramaye, ariko nzakwereka. Hasi nkawe ukwinda waza utunganye ututongana mu nzira. Nongana, nongana ibiki? Undi wajagaye. Uzi ukuntu bangize? Akugize abateze kuna n'igisebe ufite nta n'amaraso y'uko wagize ngo mure ko baguhaye bene wanyu. Kw'Imana. Umva nkubaze ikibazo, ubundi uzuze cyane urugo abantu ugiye kumara yiki? Ubu ngo umva nkubwira, Mana Simeon. Buriya rero mwariza naguhitiyemo ibintu byiza, nudashaka ukaba hano uzegukana imbaraga zanje zose n'imitungo zose, uzatunga utunganirwe. Ngume hano, ariko manje reka kubaza, ibyo byose uri kumbwira, iyi mitungo, ibyo bintu byose, we wamaze kubaka umuryango wawe, sibyo? Ntiwabyaye? None njyewe urashaka kunzerekera hano ngo ngome hano ngo Mbese ntuzagira abayoboke benshi, abaja n'abagaragu ntibazaja bara batonze umurongo? Abaje se hanyuma narababyaye? Ntari ngombwa kubyara, akavuna nazabyara uzaba wabyaye, kuko abana bazahora batamba mu mbuga ye. Simiyoni, Simiyoni, Simiyoni kina na Mbega ubwakazi y'umugore ngo irambwira. Iravuze ariko wagira ngo yari indwaye. Umva, njye na Mukamana guhera uyu munsi muraze mubone intambara. Ako se aho bera ikigoryi ukunda wagira Mukamana, ko nabonye ubona n'umugiye mushuditse, aho wagira ngo byakugwa amahorora? Dushuditse se? Dushuditse ibiki? Njyewe ndaranye ubutumwa, dushuditse ibiki? Kuko naje mbibona se. Ubona ibiki se? Kareba ibayeho ibirori bije. Ha, reko no wa Mana we. Abandi ngo barabona. Reba ndomerwaga, umva no Ubwo se nkubwire. nawe uri umuntu Umva nkubwire rero. Kabwira Uriya inkuru. Mukamana akubereye umwana mwiza, Mukamana akubereye umwana mwiza, nje mbaye ndi Mukama, reka nkubwire, Mana. Umva Mana, ndamubonye numva namufata nkamukanjakanja. Are are. Ariko mareka mubaze, uri kunyosha ukira mu bintu nawe ubwawe utanazi neza, ndi kubona ko utabizi neza. Ngo bazanyubaha nirwe mbabesha ntubura gusa none abaratsa nkubaze Mbaza. ko batakweretse ko kavuna yacyuriye undi mugore? Ka kaki ngacura? Wewe ko zitabikweretse umwana. Ko zitabikweretse, inkuru yose yazakaye umudugudu wose niwe utanabizi, nibyo bintu byawe. Uyu mubeshera akavuna wanje ntabwo yahangana ngo akore iryo kosa. Uzi ko bakubeshe ngo bakubonye uryamye mu rutoki, ngo ni karisi imanitse ku ikoma, byari byo. Kavuna wanje wimubeshera, ndamuzi. Ibyo bintu byanjye urumva nta cyizere cyabyo, ntabo bayoboke babonye ntabyo byubahiro byawe n'ibyo n'iyo mitungo uri kumbwira. Uretse naza ndamubaza ku kabesha uvuze, kuko ibyo ntabwo nabyemera ko umwana wanje yarindagirira mu ncuro. Oya, oya ye. Utarabimenya se. Oya. None se ma, urajya kubaza abakurambere ko aribo babizi, ni bande bandi urajya kubaza? Ngo ngwiki aho ndababariza hose turahazi. Nabo Wowe ndabaza urabazi. Bari bubaze nyine babikubwira. Byose barabimbwira. Kutabikoze tatombera imbere, umva nkubwire. Nuko nanze kumusubiza kubera yari ari mu rugo rwe, ariko ntabwo tuzabura aho duhura. Akubereye Ni ukuri umwana kw'Imana. mwiza. Uva ngo ndi ayo matiku g'abagore, njyewe ndiwe, njye ndiwe. Uri wese, uri we. Ukanzindukira iwanjye uza kubaza ubusa. Ariko umva, siniyo ni ukuri kumbwira kugira ngo ujye no kundengera, ugende unamwiniyame kariya kagore kari gutuka umugore wawe. Nicyo warangiza kikuzanye. Nawe ukaza kumara. Mbese ubwo uraje ngo umbwire ibyo umbwira, njye kurwara, njye Ubundi se guhangana. Uturanye hano uri gukora iki? Nari ngutegereje ngo usigare ku rugo, hanyuma nje gushaka amafaranga. Ahubwo icyo nkubwiye cyo, ndiwe waduze nkaguhonda. Ubundi umva uyu mwana ntabwo ari wowe wagakwiriye kwirirwa umuhetse. Nteko umwana ukora iki? Ubu siko ngiye gupagasa, urashaye. Nta ndaza ngo ukambaza igikoma cy'umwana, nta gikoma urambaza se? Nk'ifu yashize mwashaka igisheke. Kwigisha cyangwa uri umusazi? Ngo ntumwitwaza ukansaba igisheke se, ngo nicyo mwashaka mu mashereka, cyangwa se ngo ndabiyobewe? Ukajya gushaka igisheke cyawe urarya. Ahubwo ikindi, umva nkubwire, ahubwo mukamana ndiwe nagana nkaca inkoni ukundi, nkaguhonda, nkaguceka. Umva. Nkaguceka. Ntabwo Nkaguceka. nari nzi ko uri umutindi. Kugeza igihe uzagira ubwenge. Ni ukuri ntabwo nari nzi ko uri Ngo matwi kugabaga. Urabara ni ikigoryi, urabara ni ikigoryi. Ubwo nanjye ngo nari mbonye uwo ngiye. Enda shiraho. Mvana imbere vuba. Shiraho mu nzu. Wakinjirije se ntabwo ari wowe wagisohoye? Cucu kubyutsa abantu uje kubatera umwaku utegera. Ipfu hindagire. Nda si ubwo nuko uba utari kumva umuntu, cyangwa nuko uba uri kubikora ubishaka. Ndaranyibutsa ibipapuro by'ubutaka bibiri. Ndaranyibutsa, ntabwo ariyo ndi kubaza. Ngo? Ibipapuro by'ubutaka bibiri. Wari imbwa se ahindutse ndaranya ubutumwa aka kanya? Nyine nsubiza ibyo nkubajije, ibyo ndabikubajije. Ushaka ko bimaze iki? Noze ko mbikubajije ntabwo mbifiteho uburenganzira? None nanjye kuba ndi kukubaza ntushaka ko bimaze iki? Icyo nshaka kubimaza se birakureba? Ndangira ngo biraha. Niba utambwiye ntanjye ntaho nkubwiye. Ndaranyuta. Ariko mukama kuko Ariko iki? Ariko iki? Nkubabarira iki? Wajya umpa amahoro nanjye nkaguhaye. Mbese ubona amahoro ntawe ubona. Ndagira ibipapuro by'ubutaka ahantu biri. Ndaranyuta, umbabarire kutongana nawe, umbabarire pe, sinkikeneye kutongana nawe. Umbwira ngo uri no kubibona muri iyi minsi ibipapuro by'ubutaka. Oya, ntaho twatongana, twaba turi gupfa iki? Si nk'ibyo se? Amahoro gawe rwose sinagaguha. Nanjye ariko narayaguhariye, sinzi icyo uba uri gushaka. None se kari akagabo kirirwaga muri iyi Kagabanwa nzu? ibirenge, kagabana ibiti, wangegerawe. Ujye uvuga umugabo, ntukansuzugurire umugabo. Yego, umupaturo. Okay. Umupaturo mu Cyo kirimi ngaho. cy'Abafaransa. Nuko ye wakize ryari se ma, ko nzi ko n'urw'ihene utaruzi? Mbwira. Nyine nibyo ndi kukubwira, nti kari agapaturo kawe kirirwagamo no. Nakubwiye urongera kumupfobya ndagukurobora amayo maso. Uramupaturo. Uwo mugabo wawe wirirwaga muri iyi nzu, ubwo ngubwo ntahariho ushobora kuba. Ndaranyutu. Ko nabonye ibintu byose yabihinduye ibye. Ndaranyutu. Ahari iwanje yahigabije, ubwo ntahariho ushobora kuba Uriya nujya warabyitije. umugeraho ujya ufunga umunwa. Ariko sha, ibintu byawe, inkuru yose yakorwa mu kazi. Reka da, ntabwo nta kintu nkivugana ntabwo wandikura nkigendera, reka nigendere mu mahoro yanjye. Umva nkubwire. Niturije, nta. Urangira heza. Ko nzaruhahira ni ibindi bindi, ntabwo uzagenda hariya bakaguhera cyangwa ufite Agasuzuguro nk'akimbwa n'icyana, urafata imyenda yanjye ku mambuzi ukayishyira hasi. Ku mambuzi nawe ndikorera ibyanjye nigendera muri iyi nzu. Iyi nzu ni iya data, iyi nzu ni iya data. Uzaca urugi ugende ugure, nzaruhahira. Ni iyanjye. Uzagenda Nari mfite ucuruza. amafaranga yanjye, uri kumva? Fata kiriya cyumba ugishenye, ugurisha amatafari, ugende ugure, nzaruhahira. Ufite Ariko ndeka agasuzuguro nigendere. nk'akimbwa iryana. Ndamaze, ninshaka nkagire, ninshaka Kamara nkagire. amatiku bakongeza andi. Niyo ntakagira mwebwe ntabwo nabubaha gusuzugura mwebwe nta kibazo. Wari kuza ukambwira. Ukayintira nkayiguha ku neza. Kugutira nzaruhangira. Nayiguze amafaranga Okay. yanjye. Imirimo yose nabakoreye kuva navuka muyiterateranye ntihaburamo 100 Urabona se njewe ku naho gihembo nkoraga, njewe naho cy'ijana. nkoraga, naho nkoraga, Uyishyuze, mama, uyishyuze, ndakuburiye mama. inzu ndahehehehe nta soni. Umwishyuze nzaruhangira. Ngiye iki gikorwa ndakivuna, kandi iki gikorwa ndakivuna. Mama, mama. Niki? Uru rukobwa nsigaye nduvunnyemo gatatu. Urukobwa rwanda. Nsigaye nkuhekura. Mubaye iki se? Nibyo ushaka nanjye kurya ibyanjye nigendere mu mahoro. Ugiye Njye reka nkubwire. Ugiye he? Ikigero y'umuhungu ifata imyenda yanjye yose, ntabwo uzi ko nyabikagamo hano hose, yifata ayishyire hasi. Mbese muri None gupakira ibintu ngaragiye. mugiye? Mubaza aho agiye. Kugira ngo mufate amaseve yose n'ibipapuro byose byanditseho njyewe n'amateka rwose gabaga ari k'uyu musozi aha ngaha kw'aka gasozi no muri ino nzu byaba binyanditseho munsi byeho nabaye umuntu w'umugabo nagiye direct nakomeje. Ugiye he mwana wa? Aho ndi kujya ni njye mpazi. Ibyo wakoze warabikoze, nanjye imirimo narayikoze, sibyo? Ntabwo wahombye. Tugiye guteranya hano wasanga muri kunyishyura menshi, reka nigendere mu mahoro. Kavuna mwana wanjye, hari icyo wamburanye? Nagufunze. Uri kunyumva neza? Nagufunze. Ujya ufunga iki? Umunwa. Uriya ntabwo bamuvuga uko babonye. Yego. Ni umugabo, ntabwo ari ingegera nkawe. Yego, ndi kubyemera. Hanyuma adashaka umbwire ibipapuro by'ubutaka Ndi biri. kubyemera ko ndi ingegera n'uriya mwana Shantari ntahari uwanje. Ndaranyubutu mbabara wikomeza kunkorogoshora mu mutwe. Iyo ugenda ukamubwira akakubyarira Shantari si ukazaja areka kwirirwa wenda wavuga Ariko ngo mukabyara ngo hari icyo ukugira dukora. nkanura itafari mu mutwe. Wenda ibindi ntabyihangane, ariko Chantal nujya ujya kumuvuga ujye umanza ukaragura ururimi rwawe neza. Uri kunyumva neza? Chantal ntaho ahuriye n'ibi ngibi turi gupfa. Aho bidahuriye ni hehe? Bihuriye hehe? Bihuriye. Ubwo si ibyo uvuga uri kunkororoza ngo ntabwo abaga ari kubireba, uzi ngo wowe ntaho ari umwana, umuntu ugeze mu wa gatandatu segonderi, uzi ngo ntahazi ngo ibyo uri gukora ni ibi. Yamajije kukurunguruka. Utazatuma nkora ibintu bibi. Yamajije kubona ko uri inyanjangari. Yamajije kukota maze kukubona ko uri ikiziba. Ninjye uri kubwira gutyo. Ninjye uri kubwira gutyo. Ahari ndi kubwira ko nguko ma. Ninjye uri kubwira gutyo. Oya rwose unambabarire n'Imana imbabarire inyezi ntunganye. Ibi biganza ntabwo birakora ikibi, ariko nibiramuka bitekereje gukora ikibi uzabyirengere. Icyo utakoze ni iki? Uzabyirengere. Ubwo izo ntoki wirizaga mu busa bwawe uyobewe ko zitakoze ikibi. Hari ubwanjye n'ubwawe. Naho rero. Hari ubwanjye n'ubwawe, buri muntu afite ubusabwe. Uriya mugabo ubwo uriya mugabo wirirwa uri gutobatoba. Uriya mugabo uri kumushaka iki ndaranye. Mvuyeho mukamana wamvuyeho. Kari uko umuntu avugaga ibigoramye imihoro zikaraka. Abo bantu uko ari babiri nujya ujya kubavuga ujya ubyirinde. None ko uri kumbwira ngo intoki zawe zikoraga mu busa bwawe gusa, ubusa bw'uriya mugabo we ntaho zibukoragaho. Nose birakureba. Biba bikureba hiki. Naho rero ubwo muntu uko gwegure no kuntukira mva impande. Urabibonye se burya reka nkubwire. Ese mwibukaga gukaraba wenda? Birakureba? Birakureba. Nakora ibyo nkora byo. Bikureba hiki cyangwa bikubabaje hiki? Joro yarakubujije umwuka kukabona kuri ya mana. Aramaze. Jyanira nako kuba ryakoze ibyo ngibyo nawe bigutera ipfu. Ntacu. Njyana kubwiza ukuri kw'ibipapuro nindamuka mbiguze turesurana. Ese buriya gukoreshaga izihe sisitemera? Birakureba se wangunze. Nta bintu mbishyuza, reka yarafashe ibyanjye. Akagafuka ariko mvuga kuba mfite utuntu nshaka gutwaramo hano, mama mbitware ku gasozi. Kuba waza ukayinira se. Urebye igihe ko yatahiye ntabwo usigarana nka kurera utagira n'icyo wimarira. None urakuze aho utabaye umugabo mu rugo ngo urashogosheye uragiye n'icyo umenya. None kugira ngo mbe umugabo mu rugo rwa data se ngiye kuba umugabo mu rugo rwanjye, ngiye gukora urugo rwanjye. Ko wakora urugo nyarugo si waje kwamongana ku gasozi. Subiza ibintu mu nzu ukavuga. Subiza ibintu mu nzu. Babyihorere nyine nawe. Mwana wa reka ngushakire impamba. Si wumva ahubwo. Ukumva mama. Reka dutandukane neza. Reka dutandukane neza. Nidushaka dutandukane nabi. Kizima si uko dutandukana. Hari inzira nzo ese wareka nkagenda ku mahoro tutazahurira mu nzira nka kwasa. Aregwe. Gutunda amatafari ukazima nkigurika ko gushira imyenda nyuze ukifata Genda ufate igitanda cyanjye, genda ufate igitanda cyanjye nari ndaraho ucyase, ugenda ujye kugurisha. Ninde wakubwiye ko nabuze aho ndara? Cyangwa ufate kiriya kirago kijyana cyawe. Ako mama wamumbwirira kamere. Mwana wa nta magambo mfitanye nawe. Kavuna atambuka ugo muti atamba tambe nk'igitamba mbuga kamba kambe n'amaboko n'amaguru ane. Kavuna renga uyu mutarengane n'izuba. Kavuna renga uyu muti ntazapfe yongeye kuba umwana wanjye Rwanda. Genda mwana wa nguhaye ubuhuru genda. Ngaho genda, ni impamo ya Mungu.